Indirimbo yanjye yavugaga kuri Huye ikeye izira ibiyobyabwenge. Ya, numvaga umujyi wacu nawe waguma ukeye. Bo buri uko bisanzwe umuntu ajya mu irushanwa ahatanira kuba uwa mbere. Ntabwo buriya umuntu ajya mu irushanwa ahatanira kuba uwa kabiri cyangwa uwa gatatu, ariko uwabaye uwa mbere arabikwiye, nanjye umwanya nabaye ndawukwiye. Ya, nitwa Bikunda Bonaventure, naturutse mu murenge wa Tumba. Twakubonye nawe witabiriye amarushanwa yo kuzamura impano yabereye mu kigo cy'urubyiruko cy'akarere ka Huye. Ese wabwira abadukurikiye waba wabaye wa kangahe? Nitabiriye amarushanwa koko, nabaye uwa kabiri. Wabyakiriye ute kuba wabaye wa kabiri? Wumva uwo mwanya waba usanzwe ukwiye cyangwa wumva uri bube nk'uwa mbere? Bo buri uko bisanzwe umuntu ajya mu irushanwa ahatanira kuba uwa mbere. Ntabwo buriya umuntu ajya mu irushanwa ahatanira kuba uwa kabiri cyangwa uwa gatatu, ariko uwabaye uwa mbere arabikwiye, nanjye umwanya nabaye ndawukwiye. Ya. Ni ukuvuga ngo ukurikije uko wakoze, ukurikije nawe uko yakoze, wabonye ko ari ibyo akwiye kuba uwa mbere ukaba uwa kabiri. Nibyo, judges zakoze akazi kazo rwose, nibyo. Arawukwiye. Hanyuma rero ukaba ubona ari iki wazakosora kugira nawe yenda ube uwa mbere ubutaha, kuko yenda buriya ushobora kuba wabonye aho watsindiwe. Urumva ari iki uteganya kuba wakora kugira nawe ubutaha uzegukane umwanya wa mbere? Ndatekereza ahantu wenda natsindiwe ntabwo amagambo yari atondetse neza uko biri, uko bikwiye. Ariko ubutaha bizakosoka. None kuki amagambo ataratondetse neza? Ikibazo cyaba cyabayeho kugira ngo yenda uyatondeke wihuta, ni iki cyaba cyatumye utayatondeka neza? Wenda nuko nta time nabonye yo kuba nategura indirimbo neza ngo Ni ukuvuga ngo indirimbo wayiteguye ejo? Nayiteguye ejo, nkora amarushanwa uyu munsi. Yeah. Aha, hanyuma ukaba ari iyihe nama cyangwa se ubutumwa waha abatabashije kwitabira aya marushanwa? Njyewe ikintu cya mbere cyo ndahera ku cyatumye nitabira amarushanwa, cyamotive kurenza ibindi. Amarushanwa nayitabiriye kubera numvaga, kubera uburyo urwango ngirira ibiyobyabwenge, nayitabiriye kugira ngo message nari mfite mu ndirimbo ibe basi hari nibinakunda indirimbo yakorwa, hanyuma message irimo urubyiruko rukajya ruyumva rukareka kwishora mu biyobyabwenge. Ikindi indirimbo yanjye yavugaga kuri Huye ikeye izira ibiyobyabwenge. Ya, numvaga umujyi wacu nawe waguma ukeye. Ya, right, nibyo. Inama nagira abatabashije kuza hano cyangwa n'abari bahari muri rusange, ya, ni ukwigirira confidence, bakajya batinyuka bakaza bagakora, ntawamenya buriya ntawiyima umwima ahari. Ya. Sawa, urakoze cyane. Thank you too.